tugeze mu mwanya wo gutegera amatwi ijambo ry'Imana, kandi nicyo kintu nyamukuru kiba cyatuzanye hano mu nzu yayo. Imana hari umugambi igufiteho, hari icyo ishaka kukwigisha uyu munsi, hari icyo ishaka kukubwira. Niyo mpamvu rero tugiye gutegera amatwi ijambo ry'Imana. Reka nsabe Pastor Manase ahaguruke asengere umwigisha w'ijambo ry'Imana, kugira ngo n'imitima yacu iturize imbere y'Uwiteka Imana, twumve icyo Uwiteka Imana ashaka kuvugana natwe muri iki gitondo. Uwiteka Mana iri mu ijuru, turagushimiye Kristo mukunzi wacu, icyubahiro cy'ubugingo bwacu, mahoro y'abakwizera, byiringiro z'abagutegereje. Tukuzamuriye ishimwe ryacu imbere y'amaso yawe yuko turi amahoro. Turi hano turi imbere y'amaso yawe twebwe twese abo wararikiye guteranira imbere y'amaso yawe, twicaye aha dutegereje icyo tubwira. Mugaragu wawe gaza imbere y'ubwoko bwawe, agiye kuganira ijambo ryawe. Natwe turamusengeye mu izina rya Kristo Yesu, mwuzuze imbaraga z'umwuka wawe wera, musiga amavuta, mukoreshe tabariwe ariko izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro. Vugavugishijwe nawe, akoreye akoreshejwe nawe, kandi natwe twebwe twese twicaye imbere y'amaso yawe kumva ijambo ryawe. Mwami Imana, vuge natwe twumve, kuko twateranijwe no kumva icyo watugeneye n'icyo waduteguriye uno munsi wa none. Bagarutse imbaraga zose z'umwijima, imbaraga z'abadayimoni, turakwizeye kandi turakwiringiye kuko ubikoze. Ni mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu. Numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga, mbonye se niteka nacyo mbya mbuburema. Soma Zaburi ya 84. Zaburi ya 84, turasoma umurongo wa 6 tugere ku murongo w'8. Zaburi ya 84, turasoma umurongo wa 6 tugere ku murongo w'8. Haravuga ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka, bagihindura ahantu h'amasoko, imvura y'umuhindo icyambika imigisha. Bagenda bagwiza imbaraga, umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana Siyoni. Amen. Yesaya 40, 29, tugere kuri 31. Yesaya 40, 29, tugere kuri 31. 690 page. Yesaya 40:29, tugere kuri 31. Haravuze ngo niyihe intege abarambiwe, kandi utibashije imwongera imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka, igice cya mbere, murongo wa nyuma wa 80. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, igice cya mbere, umurongo wa nyuma wa 80. Dusome
rimwe mirongo inani ruka haravuze ngo uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu kugeza umunsi yerekewemo Abisirayeli. Niba hari abaje bamaze kwakirana, nitwa Singira nkaho Boniface, umukristo mu itoro rya Nyarugenge, ndi umugabo, ndi umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ndi inshuti itorero rya Rugarama kuva kera, haba ku cyumweru, haba mu mibyizi. Nshimira Imana rero kubana n'umushumba ndetse nabo bari kumwe hano bakorana umurimo, ko batekereje ko nazaza kubana n'abakristo bo mu Rugarama tuganira ijambo ry'Imana. Ngiye kuganira namwe ku mbaraga zisunika bera mu rugendo. Nahawe kuganira n'iteraniro rya kabiri, ijambo rivuga ngo, teme y'ijambo ivuga ngo imbaraga zisunika bera hehe mu rugendo. Ndashimira Imana yateguye urugendo, Imana ni umuhanga, yateguye urugendo irangije ishyiramo n'imbaraga zisunika barurimo. Munyumve neza, ntabwo Imana ari injiji, ntabwo Imana ari umuswa, ifite plan, ifite intego. Ndayishimira ko yateguye urugendo igategura n'imbaraga zisunika bagize bate abarurimo. Umuririmbyi aravuze ngo numva Yesu anyemeza ko mbuze imbaraga ngo njye musenga iteka ntacyo nzamuburana. Ageze ku gitero cya kabiri aravuga ngo mu bintu Yesu afite, afite imbaraga zihagije kose, iz'abakene, iz'abakire, iz'abize, iz'abatize, iz'abagufi, iz'abarebare, mu bintu Yesu afite yateguye imbaraga zihagije kose. Nibyo mwavuze, nimwe mwabisize bavuze ngo dufite ibanga. Ibanga turusha abantu, hari imbaraga twibitseho. Amen. None namwe muravuze ngo ntabwo tuzayoba iki? Iyo tujya turahaza inzira tunyuramo dufite imbaraga izazi tunyuzamo, ntituzanywa inzoga mu iyi nzira kubera ko dufite imbaraga zinesha inzoga. Uwateguye uru rugendo rero ndamushimira ko yateguye imbaraga zihagije rwose. Mwasomye Bibiliya? Mwasomye Bibiliya? Iravuze ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, ngo hahirwa afite umutima inzira zijya, ngo iyo banyuze mu gikombe cyitwa babaka ngo bagihindura amasoko. Yavuze ngo bagenda ntago niyumvizije, ntago twunama, nta nkoni twitwa, reka ahubwo turushaho kugenda. Ese ni Pawulo wandikiye Abakorinto aravuga ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma ngo asaza ngo ariko umuntu w'imbere uzi ko agenda agira imbaraga? Ndanyuzwe, nimuvuge ngo amen. None Yesaya aravuze ngo niyihe intege abarambiwe ngo n'utibashije imwongera, ngo hari abantu ngo basore b'imigenda ngo bazagenda baruhe, ngo ariko abantu b'abakecuru ngo bategereje Uwiteka. Mwabyumvise biriya bintu? Mwabyumvise ngo baziruka be kunanirwa, bazagenda be. None Ruka aravuze ngo nuko uwo mwana arakura agwiza. Ubu rero murasabwa kugwiza imbaraga. Ibihe turimo biradusaba kugwiza iki? Ibihe bizashira abami bahinduke, abantu benshi bazibagira rya jambo ry'ifatiro. Nashakaga havuga ngo ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima, ariko ibihe, ariko ibihe ntibikakumare imbaraga z'umutima, ariko korona, ariko agapfukamunwa ntikakumare imbaraga. Ibintu bishobora gutuma imbaraga zishira birahari, ariko uwateguye urugendo yateguye imbaraga zisunika barurimo. Hari ijambo nakozeho ubushakashatsi muri Bibiliya numva rigiye nko kunyica ukuntu, ijambo ryitwa amahirwe. Yavuze ngo hahirwa, buriya amahirwe, amahirwe si imodoka, amahirwe si umugore, amahirwe si inzu,
amahirwe si diplome, amahirwe si abana, amahirwe ni abantu bakiriye Yesu. Bibiliya yavuze amahirwe, Yakobo yandika 1:12, yaravuze ngo hahirwe umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa ngo azambikwe ikamba ry'ubugingo. Dawidi ageze muri Zaburi ya mbere aravuga ngo hahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira ntiyicarane n'aba. Ageze muri Zaburi ya 32 aravuga ngo hahirwe uwababarira ibicumuro bye kandi ibyaha bye bigatwikira. Ageze muri Zaburi ya 65:5 aravuga ngo hahirwe umuntu w'Iteka atoranya aka yiyegereza. Ageze mu Zaburi ya 84 arabihuhura, aravuga ngo hahirwe umuntu ugufitemo. Yeremiya 17:7 yaravuze ngo hahirwe umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Matayo 5:7 yaravuze ngo hahirwe abanyembabazi kuko ari bo. Luka 1:45 yaravuze ngo hahirwe uwizeye ko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizaso. Ibyahishuwe 14:13 haranditse ngo arika nguhereye none hahirwa abapfa bapfira umwuka nawe ngo ubwira abantu iby'ijuru iby'ururutse imitima, muvuge ko bahiriwe bavuga ubundi buzima, abafite imvune mubasindagize uhungire kurengera ibasha kuturengera. Ngiye gukora inshamake mbabwire imbaraga 8 zagufasha muri uru rugendo. Nutazishaka niba utazifite uzanywa inzoga byanze bikunze. Izi mbaraga nutazigira uzakora ibyo utari warakoze, kubera ko abantu bazasoza uru rugendo n'abantu bafite izi mbaraga ngiye kuvuga. Imbaraga ya mbere isunika bera mu rugendo, niba uri mu iri teraniro ukaba utari wayakira, kora uburyo bwose bushoboka usenge n'imbaraga yitwa umwuka wera. Iki umwuka wera, iyi niyo mbaraga idominye izindi mbaraga. Ufite amafaranga udafite umwuka wera urasambana, ufite diplome udafite umwuka wera urara mu kabari. Iyi mbaraga yitwa umwuka wera. Ibyakozwe n'intumwa 8 havuze ngo iki? Haravuze ngo icyakora muzahabwa umwuka wera kandi muzaba. Umwuka wera utugira abagabo, n'abambaye amajipo bakaba abagabo. Kubera iki? Umwuka we. Iyi mbaraga yitwa umwuka wera niri gutuma mubona abasaza bakicaye ahangaha, mubajije abo bavukanye n'abo babyirukanye, harahengamye, bakutse amenyo, barapfuye. Twebwe icyo turusha abandi nuko twasezeranijwe ubugingo bwe. Ariko Mana ndagirane, umwuka wera niwo watumye Danieli na bagenzi be bagera i Babuloni 1:8. Abandi banyweye inzoga bari ibyaterekesherejwe ngo bagambirira mu mutima, baravuga ngo ntabwo tuziyandurisha ibyo kurya kibwa. Iyo udafite umwuka wera urya ibitaribwa ukanywa ibitanyobwa. Mureke mbabwira aka kantu, umwuka wera ajya atanga umunezero umuntu ari muri priyavi, ugasinzira nk'uruhinja ntiwibuka ko uryamye mu nzu y'abandi. Ariko umwuka wera we ubane natwe. Umwuka wera ujya ukwibagiza ko utarabyara kandi umaze imyaka 10 warashatse, baririmba nawe ukaririmba. Mbega umwuka! Ariko umwuka wera ni mwiza. Muzi ko hari ibintu umwuka wera yambwiye n'amafaranga bivuye ku mwuka we, ariko umwuka wera nawo ni mwiza. Imana yarambwengeza mu mafaranga Beneda, nuko ntagaruka kubabeshya. Amafaranga Imana yambwiye ntago ndayabona, ariko mfite makeya. Ubu kumumbona mfite ntangana n'ayanya, ariko ndayafite. Ubu none nta wafungira nka 5, hari igihe nabayeho n'ijana ritaho mu mufuka. Nuko kuri Imana none umwuka wera yambwiye amafaranga, natangiye kubona ibimenyetso byayo. Ndi kuvuga ngo nzayamaze iki? Ndumva ashobora kuzashinga nk'uruganda cyangwa kampani. Urabizi ko abantu bagiye gutanga akazi, iyo uri boss utanga akazi. Nzatanga akazi rero mu bisabwa mu ruganda rwanjye. Muzi ko bagiye gutanga akazi, umuntu atanga CV, wize amashuri angahe, bimeze bite? Njye mu bisabwa mu bo nzaha akazi, icya mbere ni ukuba waruzuye umwuka wera. Umuntu udafite umwuka wera yanyiba, bariba n'ibisambo. Munyumve hakiri kare, ejo utazavuga ngo kwa Boniface yabonetse akazi ukaza wiruka. Banzu uba ufite umwuka wera. Uriya baravuze ngo nzababwirwa n'iki se? Umunyamwuka amenya undi. Ni ukuri kose
umuntu wuzuye umwuka wera ntajyoberwa umunyamwuka. Niba indaya yo muri Kongo imenye indaya yo muri Amerika, kuki umunyamwuka wa Rugarama atamenye umunyamwuka w'Inyarugenge? Tugomba kumenyana dushaka umwuka wera, ni Yesu wawutugene. Muri ibyo yaravuze ngo twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru? Ubundi wamenya gute ko ijuru rihari udafite umwuka wera? Sano muri ibyo 84 aho uvuze ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa 81 nguri mu ijuru. Aya makuru ni ukuri, ntabwo udafite umwuka wera. Wumva ya BBC, ya YouTube, ariko ufite umwuka wera. Hari andi makuru ujya umenya bisi batamenye. Uyu mwuka wera rero musenga Imana abatari bawuzura bawuzura. Wumfitanye probleme n'abasore n'abakobwa, aho umuntu afata amasengesho y'iminsi ibiri ari gusengera umugabo, umukobwa afata iminsi ibiri asengera umugabo, akavuga ati Imana uri Imana yavuganye nanjye, umugabo nkeneye dore uko ameze. Rero aho umugabo wateruye ibyuma, aba ari muremure Imana afite ibituza, azaguterura. Mwasabye abagabo buzuye umwuka wera? Kuba muri urugamba turimo turarwana narwo, nurwo abantu basabye ibitabanzwa, ntihabanzwe uwateruye ibyuma, habanza umugabo wuzuye iki? Umwuka we. Mperutse kujya kwigisha, maze kwigisha umudamu aza asanga hanze amenya amaze imyaka ibiri ashyingiwe, arambwira ati wigishije nkorwaho. Ntinone ati nshaka usobanurira, nagize ikibazo. Ati ni ikihe? Umuryango wacu ntawe ugeze ambwira nabi, ariko umugabo twashakanye ejo bundi yabwiye ijambo ni wacu sinigeze ndyumva, nabuze umuntu uri nsobanure. Nti ni irihe? Ati twarabyutse arambwira ngo yankubita jido. Ati jido ni igiki mukozi wima? Mureke mbabwire ibintu muri kwirukangira mudasaba umwuka wera muzakubitwa amajido. Mureke mba mwuka wera. Urugamba dufite turi kubwirizwa n'abantu badafite umwuka wera, tukaririmbirwa n'abantu badafite. Ushobora gutakaza ubuzima bwawe bwose ukabupfuye urupfuru. Ni ubuhamya muri korona, abantu bananiwe kurinda ubuhamya. Bene data ba Kristo barokore, umuntu uzananirwa kurinda ubuhamya bwe amenye ko afite urugamba rukomeye kugira ngo uzarangize uru rugendo. Ikintu sinzi ukuntu ushobora kwe, hari abantu twabyirukanye, hari abantu twasenganye, hari abo tuzi banywe inzoga, hari abo tuzi basambanye, hari abo tuzi bagiye batengwa. Kubera iki wotari wakora icyo kintu? Komeza urinde ubuhamya. Murinde ubuhamya baririmbye, murinde ubuhamya burahenda shaho. Kandi iyo ubutakaje kugira ngo uzonye ubuhamya. Ubu nanjye ndimo ndagenda ndwana nabwo mu burinde, iyo ngize umugisha nkumva pasiteri yarantumye ngo nzaze mfate mikoro mvuge, ita nkomeza nkarinda kuko hari abo utahamagara. Umuntu asigaye ajya gutumira akavuga ati ariko runaka mu iyi minsi yitwaye atameze ate? Ati uwamureka aragatsindwa ibintu yavuze ntiwamushyira imbere y'abantu. Kubera iki? Ubuhamya bwarapfuye. Ubwo mujya musenga rero najya mujya musengera nkomeze mburinde, dore urugendo ni hatari. Kandi uru rugendo turimo rurimo ikintu cyitwa mbutiyaje. Ningaruka nzabigisha ijambo ryitwa umuhanda w'ubuzima. Nk'uyu muhanda w'ubuzima turimo, uhura n'umuntu ugiye gusezerana ku murenge, ugahura n'undi uvuye gukora divorce kandi ntubireka. Mu muhanda w'ubuzima uhura n'uwo bavuye gutereza cyamunara n'ugiye gufata keredi, ntibihagarara. Mu muhanda w'ubuzima, mu muhanda w'ubuzima uhu kurinda iki? Ubuhamya. Imbaraga ya gatatu isunika bera mu rugendo ni ugusoma ijambo ry'Imana. Gusoma iki? Ubu abantu ni abazayifu n'abanebwe, ni ukuza gusomerwa Bibiliya gusa. Murazitunze, ntimuzi imirongo, ntimuzi iyo biva n'iyo bijya. Nimudasoma ijambo ry'Imana uru rugendo ntabwo muzarurangiza, kuko kenshi aba basomera rimwe na rimwe aho usanga basoma n'ibyo batazi, bakabisobanura n'uko batabyumva. Kubera iki? Ntibasomye. Ariko iyo ugize umugisha umuntu agasoma ngo hahirwe umuntu ugufitemo imbaraga, waraye urisomye uhita wuzuzwa. Hari imbaraga iba iri muri wowe, baba bakoze ahantu neza neza waribwaga. Musome ijambo ry'Imana. Kandi mutarisoma, isi ifite ibinyamakuru, ifite inkuru nyinshi iri kubandikira, muzasoma. Hano hanze kwatewe na social media iri international. Urafungura telefone ukabona bohereje umukobwa wambaye ubusa hano hejuru, ukazamura ugenda ukavuga uti koma inkuru, ukayikurikirana ukayirangiza ari ikinyoma cyambaye ubusa.
kandi utafata biriya ngo usome nibura n'umurongo umwe. Beneda, mwasomye ijambo ry'Imana. Udafite abantu batagitunga bibiriya pe, ntigize abasirimu. Dore ukuntu muri kundeba. Mwagwije imbaraga zo gusoma ijambo ry'Imana. Kane, nakoze rezime. Icya kane, imbaraga ya kane isunika wera mu rugendo. Irakomeye. Ni imbaraga yitwa gusenga. Aka kantu, iyi imbaraga yitwa gusenga. Abaririmbyi turayiririmba, abavuga butumwa turayivuga, ariko niba hari ikintu cyananiye abantu kigoranye no gusenga. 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 Biroroshye otomatika kubivuga gusenga. Ngaho senga. Gusenga. Birabagoye kandi niba hari imbaraga idomina izindi. Burya aho utatuma amafaranga, ujye utuma isengesho. Aho utakoresha diplome, ujye utuma isengesho. Ntabwo mwibutse umuririmbyi wa 62 wavuze ngo mu gihe cyo gusenga ngo atambuka naririmbye ngo akajya imbere ye, ariko naratangaye agakomanga ngo ashaka kureba. Nimutume isengesho muve mu bintu by'amafaranga na message zipfuye. Isengesho rigera kure. Umugabo witwa Herode ngo yigeze yafata Petero mu byakozwe n'intumwa ngira ngo afata Petero ngo aramujyana ngo aravuga ngo ashaka kunezeza abantu. Amaze kumujyana ngo amufata amasaha yo kumwica yarenze. Maze ngo abitorero bamenya amakuru. Baravuga ati nta yindi mbaraga yakura Petero mu basirikare 16. Dukoresha imbaraga imwe gusa yitwa kugira gute ngo abitorero bagira bate ngo barasenga we. Maze ngo Petero aho yararyamye nijoro ngo yumva marayika araje abwira ati haba hari abantu bari ahantu hari imbaraga bohereje nta zindi funguzo. Byuka ngo iminyuru yari muri ku maboko iraduhuka aca hagati y'abasirikare. Uzi ko amasengesho gucisha hagati y'abarozi mutu ntiba buri ariko ndafashishwe nimuvuga ngo amen. Buri urebye ibintu bakuroze ntupfe birahari hari amaso atabibona ariko hari imbaraga yitwa amasengesho abinaniza abinaniza amen. Ntabwo mukiririmba ikorase za kera ariko twajyaga turirimba senga senga ntacyo tuzabura duse bega ukumva nyine ariko mana ngo twakora iki ngo twongere dusenge kandi umuntu wasenze ntujye umuyoberwa kubera ngo atagisenga babaye barakare bivuka abona baba bihiwe ariko ubundi gusenga sha gusenga gusenga. Uzi ko abantu babaye abanebwe umuntu aherutse kumpamagara mu bihe byashize mu myaka nk'ibiri yashize arambwira ati ariko ndi kubona utangiye kuba umukire waje nkakwereka uko abakire babaho neza. Agenda arambwira ati ubu rero njyewe kakabona akavuze madamu aramuza ngo sinzongere kuko avuga ariko ntongenda akavuze. Yarambwiye ngo abakire ntabwo bajya guhaha buri kanya kuri botike buri kanya mverope. Madamu iwanjye hari igihe yajyaga kuri botike nka 7 yari yambuze ngo sinzongere kubivuga none ndabivuze ngo nibagiwe ngo itomati ngo nibagiwe ngo magi ngo nibagiwe karoti iri sirikirasiyo. Noneho abakire bo ngo bahaha rimwe mu cyumweru burya ngo bajya kwa mutangana bakazakora agasitoke nibyo kujarajara buri kanya muri karitsiye ntabwo babikora. Mugabo arambwira ati ronjya kwa mutangana ku wa mbere 9:00 z'urukerera nkazana muri stock. Ati kubera umwanya wo gusenga wabaye mukerero nta gusengera iryo wikanya mpagarara mu karyango ka stock bahita mbisengera icyumweru cyose. Ngahita mbyeza ariko abantu bafite intege nke mu gusenga. Mwaba Kristo mwe. Umuntu akarya adasenze ngo yabisengeye. Yesu we. Umuntu akatinyuka akaryama adasenze. Murabona bimeze bite? Uru rugendo murabona muzarurangiza. Muzayoba inzira ni mudasenga. Tubiririmba ariko dushaka uburyo iyi imbaraga yitwa gusenga tuyikoresha. Iminota yanjye yirutse cyane. Nashaka kuvuga iki rero. Kubera imvune iri mu masengesho abantu babitinya babihariye abandi. Bari abantu ngiye ntajya nkunda guhamanya nabo. Umuntu azahanaga ahagarara ngo ngiye ngo haleluya ngo ni umunyamasengesho wabigize umwuga bongo yako. Mwuga wo mwuga. Noneho yavuga ngo yabigize umwuga w'abanyantege nke bose bakamuyoboka rero. Bakamwandikira udupapuro. Uzansengere muzabeshwa n'amasengesho y'amakredi y'amaguzanyo. Murabona azabageza he? Uzayimbwirire. Uzayimbarize. Ariko tekereza gusenga bisaba kwiyiriza iminsi 2-3. Wowe ukirirwa urya. Ngo nyenirwe ngo usenge. Ariko mwavuye mu bintu by'imiteto.
Mwaritse imiteto mugasenga mwewe. Kandi rimwe nari musanga nibyo mutubwira gusengera kubera nta mbaraga mufite mu bivugana intege nkeye. Umuntu yampamagaye mvuye kwigisha kuri radio umucyo ndabyibuka ari nijoro. Arambwiye ati watwigishije neza nafashijwe. Ashaka kuguha icyifuzo. Ngiye umuntu amwe ngo agiye kumpa icyifuzo. Numva amatwi abangutse kugira ngo numve ibyo agiye kumbwira. Biragoye kugira ngo uzambwire ngo ngusengere mpite nkwemerera. Ko mbanza kumva neza se ko ibintu ngiye gusengera hari ibintu musengera bitashobora kuvaho ari Imana yabihaye igihe. Uzi icyifuzo yambwiye narasesene ndakwihirika. Yarambwiye ngo nasabye Imana inzu. Nti none ati Imana yarayimpaye utuye he? Ati ntuye gasogi kabuga. None dusengera iki? Ati nyina ati aha Imana yampaye inzu ati habimbwa. Ati zirara zimoka atunsengere nsengere imbwa zije hehe ari mu nzu ziri hanze ziri kumoka none Imana yaremye imbwa zimoka kandi zimokera hanze mwese umusengere zimbwa zije hehe aya namasengesho mudakwiye gusenga yabapeti tamenya yari namwe yandicyo kifuzo ntago nagisengera nta kimbwa zizagutwara ziba uragira ngo zije hehe musen ni imbaraga ya kane. Imbaraga ya gatanu isunika bera mu rugendo ni imbaraga yitwa amasezerano. Iki? Urimbyo wa 15 yaravuze ngo uko Imana yatanga. Isi nubwo yavaho. Nijuru rikavaho. Uwizera azabona iki? Uri ikintu gituma mubona tudacika intege muri rugendo na amasezerano dufite. Ureba arasaza bice herero ngo barafite atari yanasohora. Duhega amasezerano we. Ungiye mbabwiye kuyasohoye. Mwakumirwa. Uko tubivuga abantu bakavuga ngo tujye tubireka tuba turi kwinyuramo. Njyewe nari mfite isezerano ryo kwambara. Nabaye imyaka 2 muri korali 1997 nambara ikanzu ya mushiki wanjye ikizibaho. N'abandi kurimba abakristo n'abapasiteri batuye umukobwa waje ino. Ndakurahiye hari igihe tudatanga ubuhamya kubera igihe. Ariko twari twarataganga yewe. Iki? Nari mfite isezerano ryo kwambara. Mu mbaraga zisunika bera mu rugendo rero. Habamo imbaraga yitwa isezerano. Ndashimira Imana itanga amasezerano. Kwicaye mu by'Imana yavuze ibintu ntabwo ari impanuka ku Mana amasezerano kandi ntajya asaza ntaterwa ubwoba n'imyaka imyaka ngo ingahe njyewe Imana yambwiye umugore Yesu nimuntu mwayenzazana umugore wanjye hano muzaseka mwumirwe ni isezerano Imana imbwira umwana mukecuru yigeze ambwira mvuye kurangura ibisheke nacururizaga mu kadasomwe cyangugu arambwiye ati mwene Kostaze yahetamye ibitugu kubera kwikorera ibisheke ati uyu mwana azafata byayi ye gusenga Imana irambwira ngo nzabyara mfite umwana w'umukobwa muvuga butumwa witwa Beni gatoya kari gusirikira ahantu hose nitwa papa Beni mbega imbaraga y'isezerano uyu musaza Abrahamu muri 12 mu itangiriro imuhamagara yaramubwiye ngo Abrahamu dore isezerano va mu gihugu cyaso ariko naratangaye iramubwira ngo uje mu gihugu zware igihe ugenda utazi ugiye nzi Kigali mviramo nyabugogo nambaraje icyatsi kibizi ifite karindari bavugaga cyata nkavuga nti ndakurahi kwambuka umuhanda nyabugogo narahagaraga nkabara vuga nti ngiye kwiruka nta yaturutse none turagenda muri zebru kagira ngo niwe waremye imihanda na amasezerano atanu na amasezerano imbaraga ya gatandatu isunika bera mu rugendo ni imbaraga yitwa ubwenge iki ubwenge mu butandukanye n'ubumenye ubwenge ni impa Yakobo yaranditse ngo muri mwe niba hari ubuze ubwenge ngo abusabe Imana ngo ibutanga mu bintu Imana itanga ubwenge ubu dufite abantu bafite ubumenye ariko batagira ubwenge nta mwanya afite wenda ngo basobanurire ijambo ryitwa ubwenge kutagira ubwenge bisenya ingo ingo hano hanze zasenyutse kubera kubura iki ubwenge abantu bafite ubucakura ariko ntibafite ubwenge. Ni mu giterane cy'abashakanye sinzi aho nabivuze ngira ngo ni Kacyiru. Nabwiye abantu amagambo 10 akora mu ngo z'abashakanye. Abashakanye bagira amagambo 10 bakunda gukoresha. Habamo ijambo rimwe rikoreshwa mu gitondo abantu bararanye bakibyuka. Umuntu abwira uwo bararanye ngo mwaramutse mute. Ubu abantu basigaye babyuka nk'amatungo. Hawe uramutse undi ni ukubyuka buri wese yiruka afata telefone mwagize ubwenge koko. Mugashimira Imana kandi uyu muntu utabwira undi ngo waramutsute ajya gutereta yajyanye ikintu kitwa ubucakura butari ubwenge umubare munini w'abagabo n'abasore nta wigeze akuza umukobwa iwabo sheke kontake 100,000 ukamubwira uti fata agenda ugura aka ni ibintu by'ibigambo nk'ijana
yagiye araterateranya abavuye cyangwa abona umukobwa wo mu rugarama amateraniro yagiye amusanga hanze ati mwanyibwira umukobwa akaba ati ngiye nitwa Goreti ati buri gihe waririmbaga ati umutima wabaye amakara agafata ibigambo nk'igihumbi akabyegeranya ati buriya ikintu Imana yambwiye ati utemeye ko tubana ati napfa umukobwa akaba yaraturitse arariza ako kanya ati nukuraho kugira ngo upfe akenewe inkoko n'amagambo ane niba uzanye igitenge uzane amagambo arindwi niko aba mama bitereye ntabwo bakeneye ibintu buriya abagore n'abana umuntu wakuje iwabo amagambo akakunanira kugutunga kumutunga kubera kubura ubwenge ubwenge kugira ngo ntaza kubatindira ibyanditswe byera bivuga umwami w'imyi ngoma ari mutoya witwa Salomo mwene Dawidi amaze kwima ingoma yaravuze ati Imana impaye ubu buyobozi ngananye ngomba kujya ku gasozi nkajyana ibitambo nkajya kuyishimira muzasome ngo ageze ku gasozi Imana iramubwira ati uri umuhanga waje gushima none ko unejeje umutima wanjye nguhe iki mbwira kandi kantu nakongera nibura niba ari akayetaje cyangwa akavewiti aravuga ati buriya ibintu byose ni byiza ariko ndagusaba ikintu kimwe umpereze ubwenge irahumbwira ati kubwibyo nibyo udasabye nabyo uri iyo wasabye ubwenge uzi ko yavuye ku uwo musozi muzasome ngo ageze mu gihugu hari indaya ebyiri ngo zari zararanye ngo zasambaniye rimwe zibyarira rimwe ngo bigeze nijoro umwe aryamira umwana we aryamiye umwana we arapfa akangutse asanga mugenzi we yasinziriye aramuguranira bibiliya nikivuga wa undi yicuye ngo asanga umwana bamutwaye kutagira ubwenge bituma bagutwara ibyo waruhi igihe kirekire akabakabye asanga uwo afite ngo yakonje yahwereye abwira mugenzi we ati no gusinzirira uryamanye ibitari ibyawe undi ati bite ati k'umwana mubuze ati ujye usinda usinduka ukanguke neza umwana wawe mubuze ute induru iravuga bahamagara umuhongo w'umunyabwenge nasomye bibiliya iramfasha Salomo ngo yarahageze komantari zarantangaje asanga abantu basakuje bamwe baruye kuvuga ehe yimye ingoma ari mutoyi ejo bundi bamuturutisha mureka turebe uko aruca bakomeza bigira ngo nabahanga Salomo yumvisha ako kavuyo aravuga ati habaye iki ati n'umwana muzima twayobewe nyina atari hehe komantari zivuga ngo bamuhaye Salomo amufata nta mpu wamufatanye abantu bari baho ati ntimureba ko atazi no gufata umwana umuntu muzima afata umwana yamucuritse Salomo umunyabwenge aravuga ati mbere yuko mvuga ibindi umpereza inkota ahangaha abantu ngo urumeza rubabafata bati karabaye umwana turamukizwa n'iki afata inkota aravuga ati ngiye kubabaza ikibazo kimwe nimutagisubiza uyu mwana ndamucamo shaka kumenya nyina w'uyu mwana by'ukuri nimutabivuga buri wese aratwara igice kimwe abantu bari baraho bati ntitwabivuze bajya kumubwira ngo atuyobore urabona ko dushobora none atangiye kwica impinja buri yagiye kugahora iki naratangaye abaza umugore umwe ati mugore ndakubaza uyu mwana nuwawe ati nuwanje abaza n'undi ati nawe ndakubaza uyu mwana nuwawe ati nuwanje Salomo ati ngiye gucamo kabiri buri wese atwari igice utari nyina ati camo twese duhombe buriya uriya umuntu utagira ubwenge yatumuhomba mucamo tumubure nyina w'umwana ashyira ikiganza hejuru ati uravuga iki ati nge mbonye mwamureka mukaba umuhereza akamutwara kuko igisenzo uko kiryana nzi ukuntu byanduhije wenda uriya mwana nakura azamenya nyina Salomo aravuga ati ni wowe nyina w'umwana ni wowe nyina ubwenge nicyo nicyo abantu babuze akabwiriza nta bwenge karirimba nta bwenge agahanura ibintu byose ugasanga abantu babuze ubwenge iyi mbaraga barokore cyane ndabwira bene data duhuje uyu mwuga wo kujya mu ijuru musaba Imana ubwenge kubera ko niba hari ibintu birembeje abantu kubura ubwenge unakikora agahanura undi ati mbonye Imana itwaye umugabo wawe uriya mugabo mubana buri ubuhanuzi turimo turakira burimo kubura iki karindwi imbaraga ya karindwi isunika bera mu rugendo ni imbaraga yitwa kwihangana uyirute kwihangana muri rugendo turimo umuntu wese udafite kwihangana agashobora kuzarurangiza kandi ritorero turimo n'andi matorero abantu b'amatandukanye ibyo kwihanganira birunzemo buriya hari uwavuze ngo ntaheza hisi sinzi niba ari ikinyarwanda numvise buriya ahantu hose wagera
ubusabwa kugira icyo wihanganira. Hari umuhanga umwe wigeze avuga ku bintu by'ingo by'abashakanye, avuga ngo ukuntu abantu bavuga ngo urugo ni ijuru rito. Murumva ako kantu ukuntu kavugitse? Si keza. Urugo ngo ni ijuru. Noneho umuhanga yaravuze ngo urugo yarugereranije nk'urupangu runini ruri mu rugo. Ni ukuvuga ngo abashatse bajya mu rugo imbere, abatarashaka bari inyuma y'urugo. Abari inyuma y'urugo barashaka kumenya ibibera imbere mu rugo rya juru ritoya, ngo ku rugi harambutiyaje y'abashaka kwinjira mu ijuru ritoya. Noho mu ijuru rito nawe harambutiyaje abashaka gusohoka, bagezeho basanganiye imigeri n'ijido. Bavuga ubu rero mbabwire bene da, utihanganiye urugo, utihanganiye abana, utihanganiye abaturanyi, utihanganiye business, ndakurahiye ubwenge. Iki mane za docine nzira tukongera kubona uburyo tukaje tuganirira abashaka. Nge numva nyamba ndikumva ndi guhatwa umuhamagaro wo kujya nganiriza abantu baba bameze nk'abashakanye kugera mu rugo. Nabonye hari abageni berekanye hano kare, niba bari buze kongera kuberekana simbizi ego ukuntu batambutse. Yesu we yo ariko igitangaza kirakwe basabiye akantu ku Mana. Urugo rwubakwa no kwihangana, kuririmba, kuririmba. Ngenzi korari imwe hano mu mujyi wa Kigali sinyivuga, batumiye korari y'i Burundi bahaje bari muri repetition. Perezida aravuga ati dukora gashya muri Kigali, barimbye bati nakahe, ati nuko buri muririmbyi azacyura umuririmbyi w'umushyitsi w'i Burundi kandi akamwakira mu minsi ibiri tuzamara akajya viwe aza hano twese tukabikora neza. Naho harimo umugabo w'umukene muri korari avuga ati ariko se buriya runaka nawe twamuha umuntu turi kwirira muri zo kwihangana. Arabimenya ko babivuze ahita abwira perezida ati nanye nshaka umushyitsi. Perezida ati nta kibazo turamuguhereza. Wa mugabo w'umukire ahita agenda aguza amafaranga, agura inkoko, agura ibirayi, avuga ati nanye ndamwakira. Mu nama ya nyuma abashyitsi bazaje baramumwaka wa mushyitsi, yaguze inkoko, yaguze ibirayi. Buriya no muri korari hari ibintu byagusumba utihanganye wayivamo. Wa muzi ko mwaje mu bamarayika, abantu usaba bamarayika n'ibitambaro bambaye gusa kuko Imana bakugerageza da kweki. Arategereza ko bamuha umushyitsi kuwa gatandatu aramubura, ku cyumweru aramubura, ya nkoko n'abana kandi amafaranga yayagujije. Reka bazaze muri repetisiyo yo kuwa gatatu. Rero perezida arahaguruka ajya gushimira abantu uburyo bagiye bakira abashyitsi. Abageza baravuze ati runaka nawe ati twari twamugeneye umushyitsi atari ko turi mu nama, dukurikije nyine ubuzima uko bimeze bituma umushyitsi tumumwambura. Wa mugabo yarahagurutse yamufashe mu mashati muri repetisiyo ahubwo ati nta soni, urugo rwanjye wowe urarutunze uraruzi, uzi imirwano yawe muri repetisiyo. Kwihangana ni ukuri, utihangana ntiwaririmba, ntabwo bishoboka. Ahangaha nabaye muri korari ndabizi, byonyine guhuza iniforume muzambara mugiye kugura ja hehehe tubireke. Umunani ni imbaraga yitwa kubabarira. Iki kubabarira, abantu ba mu murimo bafite abantu banze kubabarira kandi bararirimba kandi baradiakona kandi barabwiriza kandi barahanura, akaba afite umuntu amaranye nawe imyaka n'imyaka, asebukwe ba nyirabukwe abakazana bantu b'Imana. Iyi mbaraga yitwa kubabarira. Ikintu cyose uzakora muri wowe ufite abantu wanze kubabarira, hagu rugendo uzarurangiza. Amen. Haleluya. Imbaraga yitwa kugira ite, kandi impamvu mukwiye no kubabarira ibyo mwababariwe birenze ibyo mubabarira mwebwe. Weki wowe, ariko Imana iranashobora. Imana yagushoboye irangije irakubabarira igushyira no mu murimo wayo, ariko ngo umuntu ngo yakuvuze kandi buramanga no kubabarira babavuze ukuri. Ariko uko niyo umuntu avuze ngo urakodesha ujye kwirirwa umwishyiramo ngo yavuze ngo nese nukodesha, gura inzu noneho duhindura amagambo. Abantu ngo birwa bavuga ngo ndananutse, ubu se urabyibushye, tuzahindura imvugo wabyibushye. Niko sisiteme yubatse, murasabwa imbaraga yitwa kubabarira. Umunani, icyenda ni imbaraga yitwa gukorera Imana. Ahaho keretse ibaye indi seminari, umuntu udakorera Imana, iyi mbaraga yitwa gukorera Imana mu bintu bisunika bera mu rugendo ni ugukorera Imana. Kandi Imana icyo nyikundira
akazi yaduhaye gateguye kera Pawulo yandikira Efeso 2:10 yaravuze ngo uko turabo yaremye ngo ituremeye imirimo myiza ngo yo muri Kristo Yesu ngo Imana yiteguriye kera ngo kugira ngo tuyigenderemo ubu ngo twa turi mu mirimo mu bintu bisunika bera mu rugendo ni imirimo ariko imirimo y'Imana ukorera Imana rero hari muri byo yavuze ngo kugukorera ni byiza mukiza wanje hari n'undi wavuze ngo ubwo uzazo uhamagara amazina ngo zikonze umva izina ryanjye nkitabo amazina azahamagarwa naye abakozi naye abantu bakoreye Imana mukobwa wanje aherutse kunsetsa ndamukunda cyane kwa turi ku meza turi kurya nari mvuye kugisha karama ndabyibuka ku kicaro cyanjye cya paruwasi araje randeba arambwiye ati ariko papa uziko uyu muceri uri kurya nta Imana iwandika niko yambwiye Ben arambwira ati ziriya firita urya zose nta Imana izandika izo yandika ni zimwe wahaye abantu sanga buriya abantu bananiwe gukorera Imana kandi ibyo gukora bihari utekereza umuntu uri mu iteraniro akabagira imiguru itanu y'inkweto pe hari umuntu inkweto yacikiyeho ata kandi baririmba nakabonye hari makabanga nta karimo nta na gato bikweye gukora haruka tunajyaga numva tugomba kugira tunakosoka mu itorero bahagurutse umuntu ngo numushyitse kera byabagaho bakabahereza mikoro ngo bagende bivuga umuntu avuga ngo ngewe onitwa runaka naturutse mu biryogo ndi umukristo usanzwe umusiviru udafite icyumaze vuga uti ndi umukristo wanagura intebe ndi umukristo wakira abashyitsi ariko umuntu akaba mu itorero ntaririmba ntiyerekwa ntiyuzuzwa ntabyina su tubatunzemo iki kuko uru rugo rw'Imana ko rukeneye abantu barukoramo umuntu abasirimu mwabaye ababosi n'ukuza mukirirwamo ntuzi uko hano hakoropwa ntuzi uko intebe zihanagurwa ntuzi uko umuri rugurwa ntuzi uko amazi yishyurwa n'ukuza hano gusa mbe guko mwirinde Imana ifite akazi kenshi ikeneye kandi abakozi Yohana 9:4 yaravuze nkwiye gukora imirimo y'uwantu impamvu kiriho uri mu kazi nikarangira uzahamagarwa nihagira ukubaza uko usigaye urepeta cyane impamvu z'akazi ko mucuranga impamvu z'akazi ko mutanga amaturo impamvu z'akazi ko mwambara neza impamvu za mukore nk'abantu bazabazwa ibyo bakoze icyanyuma dusenga imbaraga ya nyuma isunika bera mu rugendo ni imbaraga yitwa urukundo iki urukundo bana yaranditse mu byaje aravuga mu minsi imperuka urukundo rwa benshi uzakonja beneda ukuri ndabarahiye ndi gutangazwa n'urukundo ruriho iki gihe muzi ko urukundo ruhara rwo mu mibare ni mu mibare no gutwerera uzagutwerera no gusura uzagusura no guhamagara uzaguhamagara ibintu byose byabaye imibare noneho rero no mu bintu byazanye ubukonje mu rukundo nakakorana nako kameze nk'akantu kasembuye abanyantege nkeya pastor niba byibuka araza kumfasha mu matangazo mwajyaga mutanga kera y'amateraniro yarangiraga harimo akantu kajya havuga ngo nimugera hanze mwibuke usuhuzanye muhoberane waritanga ubu ngubu uvuga ngo iki nimugera hanze mwirinde guhagara buri wese asoka agira ate ubuse noneho kwiki abantu batagira urukundo ro baguye igorora buriya barasubijwe rwose hari umuntu wavaga no guhobera avuga ati abantu barokore baturage ndabamuhobera iki uwo rero noneho aravuze ati kabisa kirakemutse kera twarasuranaga nge ndibuka nkizwa ku cyumweru nta muntu watahaga amaterane yarangiye kwarakataga amakaritsiye ebantu ugera kwa runaka urya yaguherekeza mwagera mu nzira kongera urukundo ukabona ariko ubu ngubu ndakurahiye nicarana n'umuntu n'agapfuka muntu none kabaye hataye arugo namwibaza ati niwe Yesu we ndagira ngo dusenge tubwire Imana ngo man imbaraga zose urazifite urugendo dufite tumenye ko rukeneye imbaraga none zitwuzuze uziduhereza iriteraniro turimo rero buri wese ariyizi bakeneye imbaraga abantu bahagurutse bakeneye imbaraga
kandi nanjye unyibuke da urushaho kubasengera ukanyibagirwa nanjye ndazikeneye araho ngera nkumva byanze rwose ambwirira Imana ngo nuri ya mukozi wawe umaze kutwigisha nawe urugendo ruracyari rurerure nawe akeneye imbaraga reka tuyobore uko dusenga Yesu abahe umugisha narakoze umwigisha w'ijambo ry'Imana umuntu utarakira Yesu ngo atangire urugendo natambuke anje ngwiye kujyayo kandi umunsi nzaba ijambo waryumvise ngwino ubanze utangire urugendo tubone gusaba imbaraga zo kurukomeza zanezezwa nukwa iwe wangu zamaraso ibyiza mbonani kwizera umwami Yesu we ugura endera unzira yenuka nawe yeku jandi ndetse no ku toshala neza oh haleluya no kwinji Davua mu mahuru Awe hende eku Jandineza meshano kwinje Davua mu mahuru Mana nyirijuru Uwera wa Israeli Mwizina ry'umwana wawe Yesu dusengeye abagaragu bawe n'abasha bawe bapfukamye imbere yawe bapfukamye imbere yawe Yesu bizeye ko bababambiwe ku musaraba ibyaha byabo nibyo bakubitiwe nibyo baterewe imisumari mu biganza no mu birenge bamenye ko amaraso yawe yavuye ari afite imbaraga n'ubushobozi bwo kubeza bakabonera rwose none bapfukamye imbere yawe Baje gusaba imbabazi z'ibicumuro n'ibyaha byose bagendeyemo. Baturiye ibyaha byabo imbere y'amaso yawe mwami. Hari ingeso mbi bagenderagamo bagendeyemo. Ibyaha by'uburyo butandukanye barabikoze. Ariko turagushimiye ko ibyaha byose ujya ubibabarira mwami Yesu. Babarira abagaragu bawe. Babarira ababasha bawe mwami. Bandike mu gitabo cy'ubugingo. Ubakure mu gitabo cy'urupfu rw'iteka. Kugira ngo babone amahoro yo mu mutima reka nabo batagira urugendo rw'abagenzi bagana mu gihugu cyo mu ijuru maze nurangiza ubambika imbaraga zikwiriye Imana ndagushimiye ko wemeye kubababarira